ryoreka ntagire mbashimira cyane mwese abakunzi ba btn tv uyu munsi ntabwo bisanzwe umuntu tugiye kuganira nawe ni icyamamare mwese buri kumureba kuri kamera uko byifashe watangira twibwiraho gatoya murakoze muhitwa nsenyumba furanswa aka eyi gisupu supu eyi udukubitireho nyine kugira ngo babumve ko ari igisupu supu ogi nzmariyawe mana nakunze mariya we umusatsi we wose yawukurisekupe mabere yose yarayateretse amatakoe kandi inamatomati nigeze zu tsingwa zitsemba maribori imunsi y'umukondo hose na macesi mariyawe

ubu muri biriya bihe wari uri hehe nari indi mu cyaro wari wagiye mu cyaro yego ugarutse ryari ntagarutse igezemo hagati ugezemo hagati ariko nyine nubwo kurekura iyi modoka ariko nubwo byari bidahagaze neza nizere ko ibintu byikofi wowe utigeze ugira ibibazo nk'ibyo waba wabibaza nta kibazo cy'amafaranga ntahuye nacyo wari umeze neza yego ndabona baragarutse noneho mu isura nshyashya kuri tentire kuki n'amaburenguzi bwawe yambara bimeze gutya ibintu ni fureshi ato ibi tentire washyize mu mutwe se bimeze gutya ibi bintu ni umuntu aremera akikura ku ikufi n'ubundi muntu aye nawe urabyumva umuntu akajya ku cyangwa ukajya ku cyango ubu wakoze ku ikofi urabugate kujya ku cyango cyane ibi bintu byaguhagaze nk'ahangaya kugira umusatsi wawe wihindure gutya nawe urabyumva aba ari menshi nawe urabona nawe urabibona amaso ntago hasi ni icyago ahantu hose hanyuma waciyemo n'akarongo nyine ukuntu nidakugira inama yo gucamo ako karongo ni ukubungwa umva mfite asesitama na jiwani ari we amandina ubwo amandina rero we ibi byose nk'uko ugatigira ubundi ibyo ku cyangwa cyane rwose niyo nyuguti se niyo wayishyizemo nk'uyu nk'inyuguti iryo wayishyizemo ni ari we eeeh ariyo isobanuye tuzakibugane ubutaha bw'ibiranga buriya nka sheri cyangwa madamu wawe akikubona wahinduye umusatsi gutyo yakubwiye we sheri wanjye yarabuze ati e ibi ni ubuti kuba noneho ntibirumvikana turi muri makumyabiri yeeeeh makumyabiri niyo bivuze ko tugomba guhinduka makumyabiri makumyabiri tugomba guhinduka kuko ntabwo wafata umwaka wa bibiri na cumi n'icyenda ngo ufate n'uwa makumyabiri aha ya ntabwo bibaho biratandukanye abana si bo abana baba babyakiriye bakubwiye gutya abana banjye ntabwo bari babasha kuvuga ariko hari uvuga hari n'utarabasha kuvuga ntabwo kikubona ntabwo batunguye cyane biteye ubwo ahubwo hari n'uwa ntinyi nabo ni amafoto kubera ko yari yatengiye umusatsi abaturanyi bose abaturanyi bo urumva wari uri mu cyaro kandi benda ntago ibintu nk'ibi bimenyerewe no ampulisike umuntu nkawe bo babyaye babonye barabyakiriye ni ukuvuga ngo ntabwo unjya ntiyembera ubundi iyo uvuye hano kwa bose mpita ngenda nkajya mu rugo n'ubundi nkajya gutumika akazi nkasubira mu ndirimbo zanjye, ibendaha ibibibi niyo mvuga ati wenda aha birapfira aha nkicara nkitunda nkayitunganyeka bisa ukandika n'imirongo mishyashya se nkandika n'imirongo mishyashya baranayanditseho ko wari utuzaniye noneho akaririmbo gashyashya biba imeze gutubundi ibintu ni byiza ariko ntarebe ni fureshi babanze tuno dukubitiro kubanza kuri ako gashyashya gatoya kitwa kitwa isubireho

ni ukuvuga ngo indirimbo yanjye ni ukuvuga ngo njye mvuga ibi byabayeho ubwo ni ukuvuga ngo ubundi ntabwo naririmbye mukamana ni ukuvuga ngo aba urabona dusigaye dutwarwa nabwiraga bariya batwarwa nirali nibyo nirali bakavuga bati nza siri mukara ukuba mbega bitari muri shuwa neza bakikundira amara hano iriho ariko akujyana ni bo wageraga hari abantu bavuga ati igisupu supu aririmba indirimbo zirimo ikinyarwanda kivugutse ukuntu kibishegu ibyo bintu babivugaho iki baya nabi niba uvuga ngo nk'ikinyarwanda nkariya wari uvuze ngo hari ahantu uvugamo iyi ngiyi ngo arakinnyonga birumvikana urumva uzarebe mu minsi y'ubu yatambutse iminsi yatambutse ni y'ubu ntabwo ari ko ubundi ibintu bigenda bihinduka bigenda bihinduka agiye bigana aho abantu nyine urabibona ni ak'ubwigungu abatwarwa ni nabigereranya, ni ugusobanura ngo abatwarwa ni raha n'abatwawe ni raha abo nibo nabashije kugira inama ntabwo nabuze ngo ni runaka wa ni ngabo nyine abakobwa cyangwa abahungu batwunamo nka nk'aho n'umugabo hari n'umugabo ubyukira ku kabari akabyukira kubita amazi cyangwa ureba bakubita amazi noneho ukabona arandika akiya igena ba uyu mugabo na ba burya nawe uba warenze ku nshingano z'urugo kwanza nta mpamvu yo kumva ngo uri umugabo wiriwe mu kabari ibyo nabyo” nabyo ntabwo ari umuco mwiza burya ni ahandi abona inkumi ya runaka yayindi nyine nakubwiye nayo iba ibya hatari n'ubundi akavuga ati uriya arayamuhereza abantu nubundi gusa n'ubundi kibuno amabuni aboneka ari bizihi nawe urabyumva gihe ese ubone isabiriya wowe ukaba ukubita amazi wowe se njyewe ntabwo njyewe nk'urwabo winyweye unywe ikawa nk'icyayi cy'ikawa si ngombwa ko wakuriye mu cyaro wenda ubwo iyo kawa ni aho cyangwa warahinduye ni ukuvuga ngo ahantu hose icyayi cy'ikawa kiba gihari mbe ni ifuru nkumuntu w'umusitari nkumuntu w'umusitari se buriya nawe harijyujye uharabujye ubona bagikaraga sura bize abasitari ntibakunda guhura n'ibintu nk'ibyo ngibyo cyane ni ukuvuga ngo ayi mpamvu iyo ndirimbo nayishyizeho nta sima wenda ngo mvuge ngo naciye kuri runaka cyangwa se naciye ahangaha n'ubundi nabikuze nayiririmbye mbibonyeho umuntu ndanamugira n'inama ati ngende umusore nti muto ndacyari muto urumva nta mubwo atari tubiri ukora ntabwo ari byiza ndigendera n'ubundi ntago amagambo menshi tugomba kuvugana n'icyirarabo uri we watumye none ugira insipirasiyo yo kwa yindi kindi gihe ntarengwa ugatereka nyandiki wenda bariya ariya batwarwa n'amaraha bashobora kugabanya eee ntiharihanaririmbye ngo mukamana arakinyonga ntiyisubireho niyisubireho kuko no muri indirimbo wabonye mukamana uburyo yacaga iwabo bakagira ngo iwabo barahari umusaza yicaye ku ntebe yanisomera bibiri azi ko umukobwa ahari akaba yagiye saa munani akaba yagiye urugero ntabwo yaritinyaga nabwo byoroshye bigomba kwisubiraho mukanwa abagira amaraha nkayo abantu bose bagira amaraha nkayo bagomba kwisubira ku isi byoroshye hanyuma indirimbo isohotse mu gihe hari hashize hafi amezi arindwi cyangwa atandatu udasohora indirimbo byari byarukuberye impamvu urabona indirimbo iyi ndirimbo ubona yasohotse muri iyi minsi ni ukubango yo nari kwishyira hanze kuri makumyabiri z'ukwa gatatu korona vayirasi iba yituyemo imaze kwituramo ubwo ni ukubango twubahirije gahunda twubahirije gahunda ya leta yaguma mu rugo urumva ubwo n'ubundi imirimo yabaye isubamye n'ubundi tuba tuba turi muri guma mu rugo hey, niyo mpamvu amashusho mwayafashe ryari urumva byari bigoye kubona bari abantu bose bagaragara mu mashusho n amashusho mwayafashe nyuma ya corona virus bavuze bati ah zihahirane izindi hanyuma ni iki sasa wabwira abakunzi biga isupu supu urabona ibihe bya korona biri kugenda biva mu nzira ubu noneho turi gusubira mu bihe byo kongera kurya sho abakunzi banjye ngewe banyitegure ko korona vayirasi ngewe abakunzi banjye kuba imana itaratumye ibageraho urumva iwa ni abanyarwanda bose imana igumye imbega iturinde muri make nzi ko yuko rwose naje tuzatiramana bigatinda ubuje kubaha sho isho ni cyane ishosho ariko reka twisubire ku buzima bwawe busanzwe gatoya hariya hakurya nyine ngo ngo hakubise ikigeto cya danje ubu ngubu usigaye ufite inzu ya danje ngewe se ntugire unayibona kuri yutube ariko ntabwo bayikoraho urabona iri kizigura uriya murenge wa kizigura ariko ntabwo ariho wabaga mbere mbere nabagukiramuruzi noneho bose urabugataha ntabwo hakubereye hari n'ubundi mutari niyo mukanze ku muhanda bose bose papa bose papa nyine hari nk'abantu bashobora kumva bakumva bose papa ntabwo bamuzi bose ubu wamubwira iki uriya mufata nka papa wanjye uriya ni papa wanjye muri makeya yagufashe neza cyane kuko kiracyito akora akazi kose mu kazi kose abantu saasabiri iburasirazuba abantu bo mu rugo bagushyigikira ubundi buriya nk'iki wababwira ko buriya bagize uruhare cyane wenda mu gutera imbere kwa muzika yawe buriya aba ari abantu bo bababwira ngewe nababwira rwose imana yabakuriyemo baramfashana n'ubu baracyafasha mbega ntago bajya banera ingoyi igihe cyose banera iteka turikumwe cyane nkaba mbashimira mvuga ati imana ijya ibahe mu myinshi itagabanyije rwose tuzahurane inkunga inkunga yabo iba ikenewe cyane rwose mu wa perise na mu wa tatu we bimeze gutya twaje kubyira indirimbo ubu turi kuri gahunda ubu nawe bimubatse tuba turi kuri gahunda yaha nyine nk'akantu nawe wamubwira siya ari umuturanyi wawe siya ari umuntu wawe n'ubu ni muntu wanjye nawe ni na mwihanganishati n'ubundi arabizi ko umusura igihe cyose turahorana cyane turanaturanya urabona ko hari ukuntu abantu bavuga ati ebana nubwo uriya muntu yakuriye hano mu cyaro yabaye hano mu cyaro yaragafashe yigira mu mujyi asigaye atwiyemeraho ntitukimubone njye ntabwo njye ntiyemura kubafana kubura umuntu uwo ari we wese nk'amakosa iyo wapfa nyine ni nk'ubwiyunguru umusuhuza nawe ndamusuhuza cyane ya rero dusoza dusoza gira utumwa ugenera abanyarwanda urabona ibihe turimo ntabwo byoroshye iwashyize hanze indirimbo nshyashya ariko mbere yuko tugera ku ndirimbo mu minsi ishize uherutse gukora insitagaramu akawunti yeee wakongera ukibutsa abakunzi bawe nyine iyo akawunti yawe ahantu bazajya bakubonera ubwo urumva ntabwo nsubira mu magambo cyane urumva ubundi iyo twavuganye gahunda ubundi gahunda niyo nzira baba babizi abenshi ba nyuma ubukuru basigaye wahamagara muri iyi minsi turaza kuba tunaganiraho hari n'abatarayumvira ubu yaba agomba kuyumva cyane urumva aho ngaho nawe urumva aho ngaho uba ushaka ko dutera urwenya n'ubundi ureba isitori y'ubundi isitori yakuzanye urumva ubundi ariyo duteraho dutere urwenya ntareba abaganga rero bituma bashyushya abanyarwanda muri rusange abanyarwanda muri rusange ndabashimira rwose kuba nta gihe batanhoza ku mutima ni muwe zabo ntabwo ari isange ndabakunda rwose n'ubu nange barankunda ndabizi rwose nta nkaba mvuga ati gutumwa ati “ rwose imana igumye ibarinde iturindane kuzageze iherezo ku iherezo. rwose ndifuza ngo turifuza abafana n'ababegabutse mu gihugu korona vayirasi tukayisengera tukayitsinda rwose mu izina rya yesu iyi ndirimbo nshyashya babwira uko yitwa iyi ndirimbo bayita isubireho isubireho iya ubutumwa bukubiyemo buba bwumvise dusoza noneho duha akantu ka nyuma turi gusoza uyu bana kuri isubireho twagiye iboneye ifaranga yabtimukamana yaramanutse mukamana yaragiye amakorosaramugonga yiboneye ifaranga yebabimbabura mukamana arakinyonga ikibunarakinyongamurakoze iname